Hanyuma umuraza Vanessa. Umuntu akurebye wagize uti jyewe ndi umukobwa ariko umuntu akurebye abona kuri umudamu ndetse utanabyaye rimwe. Abantu benshi bamara imyaka myinshi. Ariko njyewe mubona hano mfite imyaka 20 navutse 2001 nujuje imyaka 20 ku itariki 25 z'ukwa 8. Imana itanakubyihije byibuze ngo ugaragare nk'uko abantu bajya bakureba nk'umuntu wishwe na bwake ariko hari impamvu Imana iba yaratugenje gutya. Muraza Vanessa rero mubona ahangaha ndi umwana wacukiye amezi 7 njyanwa kwa nyogokuru njya gukurirayo ndi umwana mutoya. Bajya bambwira amateka bakambwira ko nonsi ibere rya nyogokuru wandeze. Jean Paul Kimanuka niwe ubasuhuza ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se kuri mikoro uri ku buhanga bw'ibyuma nawe Imana imuhereza umugisha ngira ngo gusa iyo nicaye gutya cyangwa ntangiye kuvuga muhita mubyumva yuko ntari genyine kuko na muntu wakora ibintu bibiri icyarimwe ari wenyine binashobotse icyo gihuba wigoye ariko mfite muvandimwe dukorana hanyuma muri kubona kuri kamera zacu umutumirwa wacu. Yes, ashimwe cyane muvandimwe. Yesu nahimbazwe cyane. Tujye tunarebana nta kibazo n'uburanga bwanjye mba nkeneye umuntu abureba akabureba. Urabona ko nta n'ikibazo. Nubwo uri kurebera mu mafaranga nge nkaba ntayo nambaye. Ariko ibyo byo byose turi buze kugira gute turi buze gukundana. Yego. Imana y'amahoro niguhe umugisha. Yego. Amazina yawe ninde? Amazina yanjye nitwa Umuraza wa Vanessa. Ndi umukristo. Tumukobwa Yesu yagiriye ubuntu. Singira mu itorero rya DPR mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza. Umudugudu wanjye singiraho ni mu Miyange. Paruwase n'undi ni Kayonza. Umwana w'umukobwa Yesu yagiriye ubuntu nkiri mutoya kandi wanyuze mu bintu byinshi bigoye ariko kubera Imana ndabitsinda. Nubwo urugamba rukomeje cyane cyangwa se ibiri imbere ari byo bigoye ariko uko bisa kose ari Imana yakoze. Urumva wicaye ushyitse neza? Nta kibazo bimeze neza. Ndimo ndagira ngo uganire n'abantu b'Imana udusangize amagambo y'Imana ubuhamya ariko wumva wisanzuye ubohotse wumva nta kibazo hari uburyo iyo umuntu yicaye kuri kamera n'ubwa mbere yicaye kuri kamera yego arije rero umuntu yagiye kuri kamera ari ubwa mbere yije nakumva ari iboshye yajya kuvuga kumva akavuga ati ese abantu barimo baravuga ngo iki ese ubu nanjye kuko hari abantu bagiye kunde oya ni ibisanzwe yumve mu ikaze wisanzure. Oya nta kibazo meze neza na mugusha ufite ku mutima naraye neza ndikumva nisanzuye rwose nta kibazo cyane ko sibye n'imbere ya kamera muraba yaragaze imbere y'abantu benshi batandukanye ari kuvugira Imana cyangwa se mu bindi bikorwa bitandukanye ntabwo mfite ubwoba meze neza urebye nta kibazo. Ya hanyuma umuraza harya irindi Vanessa reka dutangire udusengera kugira ngo tutangire noneho utuviri muzini muzingo y'ubuzima bwawe ibyo wifuza gufashisha abantu no gusangiza abantu. Imana y'amahoro ni umugisha. Yego murakoze. Turagushimiye Imana yacu tugushimiye ko uri Imana ishobora byose. Ugira neza bugacya bukira warinzi ntambwe z'ibirenge byacu mana suko twari beza nta nubwo ariko twakiranutse Kristo ahubwo n'urukundo rwawe hari impamvu washimye ko uyu munsi wa none twongera kuboneka imbere y'amaso yawe izina rya nirishimwe rabwe icyubahiro. Abakobwa bari imbere yawe ababyeyi bari imbere yawe ku isi hose abahungu n'abasore n'abagabo bari imbere yawe mana abana batoya bose baciye bugufi imbere y'amaso yawe mana ibyaremwe byose birakubarariye nushirwe hejuru kuri data twese mwiza shiye bugufi imbere y'amaso yawe rero sengeye abantu bose badukurikiranye kuri kamera mu izina rya Yesu kugira ngo bagirire neza kugira ngo barengere cyane kandi ugwize agakiza kenshi mu mitima yabo natwe mana udushigikire abari muri iki kiganiro udukomereza amaboko turinde gucika intege turinde ubwoba. Mwami mana nukomeze kutugirira neza befo sinini waya dutaya nyemerera utwambika imbaraga rele sinini waya mwisa bwawe ukomeze gusakara ku isi hose umuntu wese yumve kugira neza kwawe umuntu wese acyumva iki kiganiro cyangwa uri ku cyumba nyemerera afatwe n'ubwiza bw'Imana
adasanzwe nyemerera amavuta adasanzwe abe kuri we kandi uri bwumbe ibi byose ndetse akashishikazwa no kubyumba agira umwe to kubisangiza abatari bubibashe kubibona mwami imana dushigikire rero ngatugirira neza bangami imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo bangami byinshi na juni byiyeberanya fasha miri bitavuga izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndafata miri ibiteranya byose mu izina rya Yesu nyemerera usubane natwe mana nubaka imitima cyacu kandi twubakike utumari munyanye kukuri data twese mwiza kandi utubere igisubi tuberurangiza rwa burundu ngo komeza kutwitona kutugira neza byose mbisabye nyonze kandi nanashimiza izina ry'umwami Yesu wambwirimwe gusa amen. Ya hanyuma rero umuraza Vanessa Imana y'amahoro ni guha umugisha warutangiye kuncaginga nanjye numvaga ntangiye kugenda gufata umuriro ariko Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro kandi Imana ni gushyigikira. Hanyuma umuraza Vanessa umuntu akurebye wagize uti jyewe ndi umukobwa ariko umuntu akurebye abona kuri umudamu ndetse utanabyaye rimwe iyo ushatse ubu tuvugana wicaye anga niba ntabangari hari abagukurikirana bakubarira imyaka ingahe ko umuntu arebye yakubona muri 40 aya no kuvuga ngo abantu benshi bakunda kukubwira ngo ufite 25 30 gusa nta muntu urarenza 30 wenda abantu mwe bwira 30 kugeza kuri 24 gutyo abantu benshi bamara imyaka myinshi ariko njyewe mubona hano ufite imyaka 20 navutse 2001 nujuje imyaka 20 ku itariki 25 z'ukwa 8 bivuze ngo ndacyane muto cyane gusa icyatumye na mvumuka gutya mama wanjye cyangwa se abavandimwe banjye bose iwacu turi banini nyogokuru twese turi banini cyane ndi umwana w'umukobwa wavutse ndi umukobwa umwe mu bahungu batanu abasaza banjye bankurikira nabo bafite igikuriro kinini bafite ikivumba cyane ubarebye batubona ko ari bakuru cyane kandi twese turacyari abantu navuga ngo ni Yesu waratugiriye neza ubuzima umuntu aba yarabayemo kuvuga ngo Imana itanakubyihije byihuze ngo ugaragare nk'ukuza abantu bajya bakureba nk'umuntu wishwe na bwake ariko hari impamvu Imana iba yaratugenje gutya uti jyewe ukurikije ubuzima nabayemo cyangwa se twabayemo nanishimiye cyane ahubwo kuba ngana ntya cyane uti rwose ikuba ngana ntya nuko Imana bisobanuye ko Imana yishe umwaku kuko byakagombye kunteza abantu bakambona nk'uwarwaye bwake bitewe n'ubuzima bubi hanyuma uyu mwanya turimo tuvugana muraza ni muntu ki ubundi amateka yawe ubwo buzima wadusangiza kuri ubwo buzima uri muravuga tukumva aho Imana yakuvanye iby'Imana ikunyujijemo bigiye gufasha abantu nibiki watuganiriza ku buzima bwawe nta kibazo Imana yagumukije kamvuge mu cyamake kuko mvuze byinshi cyane na marunganya munini cyane bwa kira bwacya umuntu umwe niwavuze ngo tuvuze iby'Imana bwa kira bwacya ntitwabirondora nanjye reka mvuge ngo ibyanjye mbivuze bwa kira bwacya muraza Vanessa rero mubona ahangaha ndi umwana wacukiye amezi 7 njyanwa kwa nyogokuru njya gukurirayo ndi umwana mutoya bajya bambwira amateka bakambwira ko nonsi ibere rya nyogokuru wandeze niwe wanyonkeje mu buzima bwanjye bwose ndakura anjyana ku ishuri ubuzima burakomera amakaye akabura ariko nkomeza mbaho ngaho rakomeza arandira kera naho nzi ko ntafite ababyeyi kuko nari nzi ko sogokuru ari we data nyogokuru ari we mama ariko ababyeyi nari mbafite mu by'ukuri ntago banyanze ntago ruvuga ngo barantaye njyewe naravutse mama ahita asama indi nda biba ngombwa ko yuko njyanwa kwa nyogokuru nkajya kurererwayo nyimara kurererwayo rero ababyeyi bazaga kunsura ariko nabo ubona ko ubuzima ari ntacyo ugenda wacu babaga mu mujyi wa Kigali njyewe mba mu ntara mu burasirazuba nyine nkuko nababwiye nkurirayo gutyo ubuzima burangura ngejeje mu myaka 6 njyanwa kwiga mu wa mbere ariko ubuzima buragorana ejo nize ejo byanze ejo umunsi nagiyeyo byanze ubwo niko nza n'umwanya wa nyuma buriya bene data kwiga udafite ubushobozi nabyo biravuna kwiga nta makayi nta kina nini fomo cyo gihe mukeye niganaga kotoni byari bigoye rero ariko n'ukuri navuga ngo aho Imana ibayegejeje ikora mbaye nyishimiye nyimara gukura rero ngeje mu myaka 9 byabaye ngombwa ko yuko twabagana nyogokuru twabaga mu nzu y'ibirere niba ntabesha nibuka neza twabaga mu nzu y'ibirere tuvirwa bakajya bansigamo bakajya nyogokuru akajya guhingira amafaranga kugira tubone icyo kurya nkasigara aho ngaho
igihe kimwe umuntu umwe yigize azarahansanganye go kuri yanse mu rugo ashaka kumfata ku ngufu ariko mvuze induru ndumwana muto nyogokuru arahaboneka arantabara n'abandi bantu uwo munsi Imana irandengera mu byukuri rero ngejeje imyaka 9 byabaye ngombwa ko yuko tuva muri iyo nzu y'ibirere tugasubira kwivuko neza nyamukuraho nyogokuru wanjye yari yaraturutse mu ntara y'amajyepfo dusubiyeyo rero naha abantu bazi anuta mu ruhango naha mu misozi habi cyane inyuma imisozi imisozi tujyaye kubayo nkajya njya kwiga kubera ubushobozi buke naburaye nabwiriwe njya kushingirwa ndyamyana mu bitare nkirirwa ndyamyeyo niganaga urubahu uko ntamakaye nagiraga n'amatushi nandikishaga narayatiraga nkayatira abanyeshuri ariko uko bisa kose nubwo ubuzima bwari bugoye ndashima Imana narakomeje rero ndiga ko nkomeza kuzunguruka niko nkomeza kudindira mu bihe byo kwiga ubwo navuye kayonza niga mu wa mbere ngeze mu majyepfo nsubira mu wa mbere no gusibira no kwiga ntariye nkirwa nsinzira nagiye kwahirira inka nagiye kuragira nkasiba ishuri nkajya kwiga ugasanga ngeze mu ishuri saa 8 nari kwiga ikigoroba saa 6 buriya ubuzima busaba kuba ufite abantu bishoboye cyangwa se wishoboye birafasha cyane mu kwiga kwanjye rero n'ubundi narakomeje ndiganiga nabi niko kurageza habona ko yuko kwiga bitunaniye neza mu majyepfo byanze arongera dusubiza mu burasirazuba tubi burasirazuba narongeye subira mu wa kabiri ubwo nari maze imyaka igera muri ine niga subira mu wa kabiri ndongera ndiga twije tujya kwiga twaburaye ndi kije kimwe musaza wanjye yajyaga yicara imbere y'umugabo twari duturanye ajyaga kuri ibijumba kamwicara iruhande kugira ngo arebe ko yamuhereza byibuze bya bindi byo biti njonjori kugira ngo tubone icyo turya nava kwiga ngasanga yabitogosheje so bikuye ihendera nakabimaye tukarya sho tugasubira ku ishuri bundi twaburaye bundi twanyweye ubushera mu baturanyi byari bikomeye ariko iyo mvuze ibi bintu numva giza gahinda kenshi kuko mba nibutse amateka y'ubuzima bwanjye umuntu birashoboka ko umuntu uri kubyumva atabasha kubikurura cyane ariko ngiyewe iyo mbitekereje nkibuka ukuntu twajyaga tujya imbere y'abantu tukabati bwasi waduhaye ikijumba cyo kotsa bakaduhereza ibijumba nabyubona bidashinga nyo kuravatse murabirya ntari imboga tugasekura isombe tugashiramo umunyu wonyine akaba ari ibyo turya niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo ahimani bayigejeje ukora tubaye tuyishimi kuko uyu munsi najya mu rugo rw'umuntu nkamugareka nibera hanga niyo mpamvu mvuga ngo ahimani bayigejeje ukora tubaye tuyishimi mu byukuri rero narakomeje niga ariko bigoranye niga mu kabiri imani mama nota meza ndiga ndatsinda nkajya mu wa mbere ndatsinda njya mu gatatu ndakomeza kubera ya myigire mibi amafaranga yabuze mu rugo ntibishoboye ari ababyeyi banjye bombi ntibari bishoboye nyogokuru ntiyari yishoboye yajyaga guhingira amafaranga ndibuka icyo gihe yajyaga guhingira amafaranga tufite mu myaka 12 agahinga akaza katugurika iza musana za senkara ati mujye ku ishuri turiga ngeze mu mwaka wa gatatu aravuga ati mwabana mwe rero ndabona ubuzima bugoye mugomba namwe kujya kwiga guhinga mukajya muyahingira namwe mukiyitaho twatangiye kwiga guhinga dufite imyaka 12 turahinga n'ubu ugeze iwacu abantu bakubwira ko yuko Vanessa na basaza be batangiye guhingira amafaranga bafite imyaka 12 umuntu wa mbere yaduhingishaga guhera ubwo abandi benga bakageza saa 5 icyo gihe byari 800 twibwira duhingishaga guhera mu gitondo kugeza saa 4 kuko twabaga twarushye cyane akaduhereza 300 300 tukagura mikayi umwe azagura makayi ya musana 6 umwe aragura ikiro cy'ubugari undagura ubunyobwa undagura dodo nuko twabagaho dutangira ubwo buzima nangira ubwo buzima ku myaka 12 bwo guhingira amafaranga nangira guhingira abantu nangira mu gitondo n'abantu baratumenyera saza banjye bimanga babiri bankurikiye n'ubwo twabanaga abantu baratumenyera baravuga ngo barabana n'abana bazi gukora bakunda gukora pe nanjye nabaha akazi abantu bakajya baza kutureba mu gitondo bana imyaka 13 Vanessa muze tubahe akazi tukagitangira kujya
muri make mwabaye ibyamamare ku musozi wiwa babaye ibyamamare ugeze kuvuga ngo ababana murabazi batababana rwose ni ibyamamare umuntu wese wabaza batabana bazi guhinga kuko twatangiye tukira abana tutangira guhinga tutangira guhingira abantu ugezaho ibikota biratwica turananirwa ndababwira nti mureke duhindure systeme none tujye tubumbira abana amatafari musaza wanjye yarakataga undagahiga urwiri nanjye nkabumba turabumba wo dukoreye akatwakabo dukoreye akatwishura akabo dukoreye undakatwambura tubaho mu bwo buzima bamwe batwambura abandi batwishura akabo dukoreye wenda ryo twadutegeza amaronko y'uwo munsi tukamutegereza kare utwishye tukajya kumwishyuza akatwambura ngo tukaba turaburaye uwo munsi turaburase ariko imana ikomeza kudushigikira ngeze ku myaka 13 nangira kwiga ubuzima bwo gusenga ndavuga nti buno buzima ndimo reka mbufatanye no gukorera imana ahari mu bihe bizaza data twese azangirira neza natangiye gukorera imana rero ndi umwana mutoya ko natangiye ubwo buzima bwo guhingira abantu bwo gukorera abantu muri mu wari wose niyo bagambira ati vayo tuvomere twarazaga tukakuvomera ukaduha amafaranga ubwo buzima icyo tubona turya niba tubwiraga ngo muze mu mpingire njyewe mbahereza igitoki twarazaga kuko nta kintu twabaga dufite cyo kuba cyatubeshaho oya baravuga ngo yamagara aterewe hejuru umuntu wese agerageza gusama ye kandi nguhiriwe mu nzu ntawe adapfunda imitwe birumvikana uburushyi bwo mu bwana nyine umuntu wese ahita abyumva kumva ko ari ibintu byari bikomeye hanyuma Vanessa kugeza kuri uyu munsi hagati cyangwa se kuva mu gihe utangiye gukorera imana impinduka zo mu gukorera imana nizi ese kugeza kuri uyu munsi tuvugana turimo turavunaguza kugeza kuri uyu munsi tuvugana ubayeho mu buhe buzima murimo murakora mute ese mwarangije kwiga ese ubwo buzima mwabuvuyemo ubwo buzima muracyaburimo bimeze bite kugeza kuri uyu mwanya ya urebye ntago ubuzima nyine turatera intambwe ndende yo kubuvamo kuko haraho imana ifuza kutugeza icyo navuga wenda ntago tucyambara ibirenge nkuko twabyambaraga kuko twakorera umuntu ikiyedi mwubwo buryo ariko ego n'ubundi buzima buracyakomeje buracyakomeza kugorana ariko tuzi neza ko imbere ari heza kubera imana nyitangira gukorera imana rero nagiye menyana n'abantu benshi abantu bakamura aka kana gakorera imana ari gatoya nkakunda kujya mu magurupe nkakunda kujya mu musengero hanga nkunda kujya gusenga nkunda gukorera imana cyane abantu bakankunda umwunzi kavuga Vanessa twakora amasengesho kavuga Vanessa wabo nta kintu kiriyo bakanyakira waba ufite ibijumba ukadukurira tukajya kurya nyitanye gukorera imana ubuzima bwabese naho bworoshye cyane wenda atari cyane ariko uko bisa kose namenyanye n'abantu wabona naho rugumye ukamvuga ati umwana munda ntakirimo akamfasha agafasha usaza banjye mu buryo bw'imirire wabona nambaye ubusa ukanyambika akavuga Vanessa reka mukorereho umugisha nubwo buryo nagiye nkuriramo nyitanye gukorera imana nkomeza nkurira imana ndi umwana mutoya aho ngeze ubu ngubu navuga ngo mu buryo bw'umwuka narakuze ariko sindakura cyane kuko Paulo yaravuze ngo twese turi abana imbere y'Imana nta mukuru na n'umuto twese turangana ariko uko bisa kose data yarankujije ntabwo natekerezaga ko nagera ahangaha kubera ubuzima bubi nanyuzemo kubera inzira zigoye ibyo nibyo mbasha kuvuga hari nibyo mba ntekereza nkumva nta bantu buryo mbivugamo nkumva nta bintu murongo mbihereza kugira ngo numve nabivuga ariko byari bikomeye byari bigoye n'ubu biraruhije cyane kuko twese nta n'umwigizi urangiza kwiga nageze mu wa mbere seconde ma gatandatu seconde primaire ndangije gukora icya leta amafaranga y'ishuri arabura abuze nyogukuru wanjye ajya kunsabira ikigo ngo nige aramubwira ati wa mucecuru we kugira ngo abana baye bigena musaza wanjye nuko uzageza ukabagarira izi ndabyo z'ikigo ugaharura pasikarama kugira ngo abana bawe babashe kwiga kaka naramubwiye nti kabyihorere tuzareke kwiga ariko uyu nuzajya kwiga gukorera ikigo baramubwira ngo azageza n'ingemere ebyiri z'ibishyimbo kugira ngo twige na zarazibura kuko nta mirima tugira na sambu muri Kayonza tuhagira na byarabibura ishuri turivamo gutyo kubera ubuzima minerivare amafaranga y'ishuri amakayi ishuri ndiva nize umwaka umwe
wa nizimwaka umwe wa sinya wanu ndibuka ko icyo gitorero rya DPR niryo ryampaye amakayi n'amakaramu na musaza wanje tujya ku ishuri twiga igihembwe cya mbere n'icya kabiri twigira mwayo makayi twandikaga turondereza umurongo ku wundi kugira ngo ayo makayi adashira niga mu mbere secondaire mbonararangije birangira ndivuyemo narivuyemo ubushobozi bwaranze mbona ko bahoraga batwirukana buri munsi kandi wari ufite ubwenge birumvikana kuri ko bisa kose twari dufite ubwenge kuko musaza nyari yaranatsinze hanyuma ubu kugeza kuri uyu mwanya turimo tugana ku musozo ubu none hatuvugana twicaye aha ngaha abantu barimo barakureba urimo urakora iki kugira ngo ubwo buzima urimo ese uri gucuruza urimo niki urimo urakora muri uyu mwanya abantu bagukurikiranye bicaye aha ngaha kugira ngo cya kintu urimo urakora wenda gishobora kukugirira umumaro nonaha ejo gishobora kuzakugirira umumaro umuntu arimo kureba kuko uwavuze ngo uri umukobwa birumvikana uragomba no kuzaba mu mudame ejo usibye ko ubunumvise ko usibye wenda ushobora kuba utagenda kenshi ariko ndahamya neza ko abantu benshi mwanahura bidashoboka ko bagusuhuza batagusuhuje madamu ariko nanone reka mvuge ngo uko byasa kose abantu bafite uburyo bareba cyane cyane ko hariho n'igihe batureba uko turi ku Imana baratugize none aha wicaye ngaho uri gukora iki muri ubwo buzima urimo cyangwa se muri ubwo buzima wabayemo ni ikihe cyiza ugezeho gitandukanye n'ejo hashize ya urebye ntacyo urebye ntacyo kuko na target nagambire gucuruza ubushobozi nabwo buranga ndibuka ko yuko ntangira kwiga gucuruza nacuruzaga dodo cyora amafaranga 500 nayageza kuko twaryegamo na yarahomba arashira urebye muri iki gihe ntacyo na kimwe nkora ndikako nyireka kwiga nakoza karisiko mu rugo nako karananira biranga nkorera abantu babi biranga ndavuga ngo ngiye gutegereza Imana geze igihe yambwiye Imana yigeze imbwira ngo mwananye nzakugirira neza nubwo anyuze mu buzima bugoye ariko nzakugirira neza irambwira ngo nzagutambagiza isi yose izina ryanjye zagwa icyubahiro ku bwawe rero nzi neza ko nuko uyu munsi ndi mu buzima bugoye nta n'ikintu ufite cyo gukora ndaho ngaho nyibana n'ababyeyi mu bwo buzima wenda ntago ubuzima bugikaze cyane nka mbere kuko mbere bwo bwari bushaririye cyane ego n'ubu burashaririye ariko si nka mbere ariko Imana yakoze nzi neza ko yuko nubwo ntacyo mfite ndi gukora nzi neza ko Imana hari ikintu iteganije imbere yanjye cyiza hanyuma turimo tujya no gusenga uracyari Kayonza uracyari kumwe na mukecuru ubu ngubu tuvuganuri he uri kuba hehe narimaze iminsi ari mikeya ndi naho Kigali hari umushinga waje ufasha abakobwa babyaye n'abandi bantu batabye ariko bari mu buzima bugoye uwo mushinga waraje rero uramfata mushinga wa AAM mu Rwanda waraje nanjye ngira amahirwe uramfata undirinda imyuga narimaze igihe kitari gitoya ndi kwiga imyuga ariko ubu narayirangije ngiye gusubira iwacu nyine mu burasirazuba kugira ngo ujye kweseye nk'uko uvuze nuko nyine nuko nuko hanyuma Imana y'amahoro niguha umugisha noneho reka tuvuge ngo nitwongera kugutumira uzatwemerera yego nzabemerera nta kibazo ya hanyuma rero reka tugusabe udusengere twumvise ufite byinshi uri umuhanuzi vuba bidatinze tuzongera tukwakire kuri TV yacu hanyuma nurangiza uduhanurire ni ko bimeze ngiye gusenga Imana uruwera wa Isirayeli urakiranuka Kristo ubereye mwiza abagutegereje urahambaye uri rubasha uri rutabura kubigenza uri intwari mu ntambara iyo waje gutabara ntawe ujya gutanga imbere ushimwe ko uduhaye uyu mwanya rero wo kuboneka imbere yawe dushimiye umwanya tumaze turi kuganira ko wabanye natwe ukatugirira neza izina ryawe nirihimbazwe
igitondo nk'iki cy'umugisha rero turacyari imbere y'amaso yawe ndetse ntago birangiriye kuvuga imirimo wakoze nta nubwo ducumbikishije ahubwo tubaye turetse ho gatoya jambari nambwira ngo wabwise ngo mbaye nkuretse by'akanya gato natwe tubaye turetse ho gatoya ariko tuzi neza ko nubwo ubuzima bukigoye ariko dushingiye aho wadukuye tuzi neza ko kiri imbere yacu kandi witeguye kutugirira neza uri imana iri hejuru ya byose rero nyemerurengera igihugu cyacu nyemerurengera abanyarwanda n'abanyarwanda kazi nyemerurengera abari mu bihugu byose bitandukanye baduteza amatwi nyemerera urengere itorero muri rusange nyemerera urwiza agakiza n'urukundo mu bantu bawe kandi wongere kutwubaka twubakike kuri imana Nari ndimo tuganira rero tuvuga iby'ubuzima bwacu n'urugendo rw'ubuzima kandi Imana turacyabukomeje turacyakomeje kubaho kuko tuzi neza ko kidutije iminsi yo kubaho nyemerera tukuragize n'ibiri imbere ubwo tuzongera kubona umwanya nk'uyu tuzagushima tuguhimbaze kandi ukomeze kuduhereza gukora imirimo myiza kiruta byose udukure mu bibazo Mana nicaye uyu munsi ndi kuvuga ko ubuzima bukomeye ariko hari uko wabigenza undi munsi ngongera kwicara mvuga ngo nyamara burya ari Imana yakoze Navuga ngo nyamara burya hari iby'Imana yangiriye neza nanjye mana nkongera guhagarara mu izina ryawe bundi bushasha uyu munsi rero Kristo nganyemerera urubane natwe bane n'abanyamakuru ubagirire neza ubashigikire kandi n'ukuru bagurire ubagure muri byose bagure televiziyo yabo kandi ubagwize Kristo ugwize inshuti nyinshi zikundize televiziyo mu izina rya Yesu ugwize urukundo mu bantu bo gukunda ijambo ryawe natwe mana ukomeze kutwe kubaka rero urakoze urakarama umubyeyi mwiza urakoze uragaheka ibihe byose ndambaje nize mu izina ry'umwami Yesu bambwira imwe gusa Yesu urakoze amen amen imana y'amahoro nigwe umugisha vuba cyane tuzongera tukurarike kandi uzabugize neza no twemerera tukabana oya nta kibazo nzaza yego imana y'amahoro nigwe umugisha sawa namwe murakoze amen